munsi nabonye inyanja y'amagambo abantu benshi bagiye kuyigwamo. Abantu benshi bagiye kugirana ibibazo n'Imana. Abantu benshi bagiye kugongana n'Imana. Bagiye kuzamuka mu kirere Imana itabateretsemo, nibagera hejuru bongere bikubite hasi. Rero burya umuhana avayo ntumuhana ajyayo, niko baca umugani mu Kinyarwanda. Rero babyitegure muri uku kwa 9, dore ko mpanura nkatangira guhamagarwa n'abavuga bati ibi nibi, ariko giye nta bwoba mfite mu gihe mvugira Kristo. Mu gihe mvugira Kristo n'uwanyica nawe azapfa sange ahanshyize, kandi mu gitondo cy'umuzuko nzamuzukira, nzamucira imanza. Ibyo ni ibyiringiro byanjye. Hanyuma ukwezi kwa 9, ukwezi kwa 10 n'ukwa 12, ayo mezi n'amezi mabi cyane ku bakozi b'Imana. Uwitari bukure mu nzira iraza kumugoroza inkoni. Hanyuma uko biri kose birashoboka ko uyu mugore uvuga ko yabyaranye na Pastor Theogene wamukubise amaso, wamubonye kuri social media cyangwa se kumva n'ama voice y'ibyo yagiye atangaza, ku mupasiteri kuba byakumbwa yuko yaba yarabyaye ahandi, byakorohera itorero ry'Imana cyangwa igisata cyabo yabwirije ubutumwa bwiza cyabo yabyaje ubutumwa bwiza? Nicyo navuze abantu bitonde, kuko guhera mu itangiriro Aburahamu hari ibyo yakoze, ariko ntibyamukuyeho kwitwa sekuruza w'amahanga. Yego. Umuntu iteka agira amakosa. Ibyo ariko simbivuze nk'umushinza ko yabikoze, mbivuze nk'utazi iyo biva niyo bijya, ariko mvuze nshingiye kuri Bible. Aburahamu sekuruza w'amahanga, inkuru ze ntago ndazijyamo. Kuba yaraguye mu mutego ntibyamubujije kwitwa sekuruza w'amahanga. Ubundi icyaha kigira n'ingaruka zacyo. Hanyuma Salomo cyangwa Dawudi, kuba Imana yaramwishimiraga ntago byakuyeho ko yakoraga amakosa. N'aba ba Paulo batangira ivuga butumwa bararashwe mu muhamagaro, ni nabwo yanditse aravuga ngo ngerageza gukora ibyiza, ariko ibi nkasanga byantanze hehe imbere. Ahubwo habayeho gukora amakosa tukavuga ngo nibyo by'ukuri, ntabwo byaba ari byo. Ubugenda mutse nkoze icyaha nkagwa mu cyaha, ntabwo naza hano kuri kamera ngo mvuge ngo iki cyaha Imana yakinyemere. Oya, naza hano nkaca bugufi nkavuga ngo abera mu mbabarire, narashwe nkuko abandi baraswe. Uragira uti ndateganya kuzajya gusura mama Pastor, nkaba nanamusengera isengesho. Ese isengesho ryaba ari ry'Imana yagutegetse, niritewe n'ishyaka ry'urukundo ukunda umurimo w'Imana, n'isengesho rizaba rifite iyihe ntego? Ni isengesho ry'urukundo, ntabwo ari Imana yari integetse, ahubwo ni ishyaka ry'ubwami bw'Imana. Ikindi nk'umuntu uba mu kibuga cy'Imana kitwaniramo abadayimoni benshi barwanya abantu b'Imana, nzi imbaraga z'amagambo uburyo zimenagura umuntu akaba yata umurongo. So ikindi burya umuntu witwa umupfakazi hari icyo Bibiliya imuvugaho. Hari impuguro abagomba guhabwa, ntekereza ko wenda bitari uko abashumba bo muri ADPR batazimuha, ariko nanjye hakenewe uruhare rwanjye. Ndabizi ko nambona ntabwo bizamurakaza, bizamubera umunezero, kuko ndi umunyamwuka nawe akaba ndi munyamwuka. So rero ni isengesho ritewe n'urukundo rw'Imana. Wenda ntibyari na ngombwa ko mbivugira hano, mbivuze kugira ngo wenda abantu bari hanze, abari mu Rwanda bazi gupfukama, bapfukame basengere mama Pastor, bamwingingira Imana, kubera ko iyo umuntu abuze umuntu then bigakurikirwa n'amacumu y'amagambo n'ibintu bimukubitaho byose, no gupfakara bitoroshye. Urumva ari muri situation itoroshye, abone nubwo waba ukomeye nk'ibuye, ariko amagambo aranyeganyeza. Yes, reka ngusuhuze kandi nkwifuriza ibihe byiza wowe udukurikira umunsi ku wundi. Ni Kiranuka TV, Inzozi Zacu TV ndetse na Carlos TV. Turi kumwe na Pastor Evode official, Pastor Evode nako official kazaba kaza. Twishimiye kubaha ikaze na Gakiza TV show, twishimiye kubaha ikaze muri aka kanya. Yes, Imana ishimwe cyane. Meze mute mushuwa? Turashimira Imana. Ezekiel muhanuzi w'Imana. Murakomeye? Turakomeye muri Kristo Yesu. No kuvuga ngo ubutuvugana ni umuhanuzi uhuye n'undi muhanuzi. Nibwo mudukurikiye, nge ndi umuhanuzi. Umuhanuzi, ariko n'aka kazi nabo ko tuba tugomba kugakora, kuko
Pawulo iyo yarangizaga imirimo yose yajyaga kubumba icyo bita amahema. Bisobanuye ko kuboha ihema ntabwo ari icyaha ku bakozi b'Imana, ahubwo ibyaba icyaha ku bakozi b'Imana nuko twafata wa murimo twabikijwe tukawuhindura ikirisho cy'indama. Siko bimeze pastor? Yes. Nishimira kuguha ikaze kuri Kiranuka TV no kuri izi sheni zose za YouTube, Pastor Evode ndetse Kalos TV, Inzozi TV, n'Agakiza TV show. Buri bano bantu ba hano bose ubona kuri YouTube. Ndetse reka uyu munsi dutangariza abantu yuko dufite YouTube channel ya Pastor Juste. Juste afite YouTube channel nshyashya, yo nta yindi muze kuza kwiyimbaza, ndaza kuza kuyivuga neza, ariko yitwa Tumwamamaze TV. Ubwo bagiyeho bakore subscribe, basharinge kandi bakomeze kubana natwe mu biganiro byacu byose bya buri munsi. Muraza kuza kubonaho ikiganiro cya mbere cya Juste. That's good. Mumeze mute rero? Turashimira Imana. Ezekiel, turi mu misi ikomeye, turi kurwana n'amadayimoni yo mu misi y'imperuka, ariko turashimira Kristo ko itorero yaryubatse ku rutare n'amarembo y'ikuzimu ntazarinyeganyeza. Amen. Biravuze ngo uwera akomeje kwera, n'uwandura nawe akomeje kwandura, kandi tutangariza abantu ko itorero byanga bikunda rizataha. Hanyuma rero ndanezerewe kugaruka hano kuri Kiranuka TV, hanyuma na Pastor Evode channel yacu twafunguye yo gutambutsaho ijambo ry'Imana no kumenyesha abantu iby'imisi n'ibihe. Hanyuma ndanezerewe, nicaye hano numva hanejeje cyane, nyuma yo gufasha abantu batandukanye muri diaspora tubasengera babohoka. Turongeye turabonetse, bari bamaze igihe banyandikira bambwira bati ntabwo tuguheruka ku mateleviziyo atandukanye ngo wongere uduhe iby'ubugingo. Rero ndishimye. Abo bose bavuga ko bataguheruka bajye basimbukiza akajisho kabo kuri YouTube channel yitwa Pastor Evode. Yes. Bajyeho babanze bakande subscribe. Nicyo kintu cy'ingenzi kugira ngo bajyeho basha no kukubona batiriwe bakubaza ibiki n'ibiki, kandi banagutere n'inkunga mushumba. Niba ari YouTube channel y'urusengero, birumvikana ko hazajya hacaho amateraniro, kandi amateraniro aba icyumweru no kuwa kangahe? No kuwa kane. Ku cyumweru no kuwa kane bajye baba bari update. Yes. Bifuza ko umurimo w'Imana ndetse n'icyo nabo bifuza bazajya bakurikira ibyigisho byawe, ijambo ry'Imana, ubuhanuzi, abantu uri gusengera bakajya bafatanya nawe mu gusenga. Hanyuma Pastor, hari ikintu cyatumye nifuza kugutumira, ndetse numva mbigizemo umutwaro n'icyifuzo gikomeye. Hari urusaku rwinshi, n'urusaku n'amagambo menshi yagiye yumvikana mu matwi y'abantu uhereye umunsi nyakwigendera Pastor Theogene yitabaga Imana kugeza no kuri uyu munsi. Naje kwibuka ko mbere yuko Pastor atabaruka hari ubuhanuzi bwaciye muri mwebwe murabuvuga, ndetse abantu ntibabuha agaciro. Nyuma yaho bigaragaye ko umuntu yitabye Imana, abantu basa nkaho bahaye agaciro, kabandi nabo baraburwanya gutyo na gute. Ariko naje kubitekereza nkubitaho umutima, ndavuga nti ubuhanuzi byanga bikunda bwarasohoye. Nifuza kukwakira kugira ngo tuganire kuri ibi bintu, ndetse ko kubera ko ari wowe ubuhanuzi bwanyuzemo, ube wagira n'inama uhereza abantu, yaba twebwe turi kuvuga, abapasiteri bari kuvuga, n'abari kumva izi nkuru zose, kugira ngo bamenye uko tugomba kubyitwaramo. Kuko burya hari igihe Pastor Imana ivuga abantu tukabyumva, ariko hakaba hakeneye n'umuti cyangwa se n'icyo gukora kugira ngo iki kintu kidatwara abantu benshi. Kuko hari igihe Imana ivuga ariko ikavuga icyo kintu gishobora kuba cyazarimbura abantu benshi. Ndumva ari ibyo bintu twifuza ko tuganiraho. Abantu bagukurikiye, yaba ari wowe waciwemo n'ubuhanuzi bwavugaga ku bantu bagiye gupfa. Kuba ari jewe ni njyewe, harimo abambwiye ngo menya ari muri umuntu wanjye cyangwa undi dusa, ariko nitwe byanyuzemo. Tunavuga ko bikimara kuba nk'uko uvuga ko abantu bamwe babipinze, abandi bakabirwanya,
natwe twahuriyemo n'intambara nyinshi, abatubwira bati ni we wica abantu, ni we ugira gutya na gutya, ariko nyine twebwe amacumu n'imiheto byo mu murimo tuba tubyiteguye, ntaho twabihungira. Yesu yaravuze ngo niba bagize gutya igiti kibisi icyumye bazakigenza gute. Hanyuma ibiri kuvugwa nabonyeho bikeya kubera ko ngira umwanya utari mwinshi wo gukurikira social media, kubera ko mbafite inshingano kuri church zo gukurikirana n'abera baba bashaka kubatizwa n'abandi bashaka gushyingirwa no n'ibyiciro by'amakorari guhugura, mbafite inshingano zitanyoroheye, ariko nagize ubwo nyarukira kuri social media zimwe zitandukanye, harimo na Kiranuka TV ndumva nagiyeho, mbona abapastori benshi bagera kuri nka batatu, sinkunda gukoresha amazina yabo kuko sibyo nahawe, mbona basa naho bahanganye n'abandi bashyiramo comment kuri runo rupfu na nyuma yarwo. Ariko ngira ngo mu ijambo twari twahawe n'Imana hari ijambo rivuga ngo hazacura imiborogo, hazavugwa amagambo menshi. Utwo tuntu tubiri uze kudushakisha, hanyuma ubirebe neza kuko tubihabwa gutyo byari bitaraba, none ubu byabaye. Rero urupfu rwarabaye, hanyuma ayo magambo nayo agomba gukurikiraho kugira ngo na bamwe bapinga ko Imana itavuga bamenye ko iby'Imana ivuga ibikurikirana. Hanyuma rero ubujyanama ni ubuhe? Kugeza ubu ntabwo numva ko abantu bakwiriye gufatana mu mashati ngo kuko habaye iki cyangwa iki. Baburahamu hari ibyababayeho, ariko ntabwo Abisiraheli babashyize ku karubanda ngo bavuge bati ibi n'ibi, kuko Bibiliya iravuga ngo nta bwami bwakwigabanyamo kabiri bwasenyuka. Biravuze ngo nimba dukorera Imana tukaba twamamaza Imana, dukwiriye kwera imbuto zikwiriye abamamaza Kristo. Gute rero? Niba byarahanuwe nk'abahanuzi b'Imana, nk'abashumba basengewe, dukwiriye kumenya ngo ubuhanuzi nimba mbusohoye dukwiriye kwitwara gute twebwe. Hanyuma niki rero cyakorwa nonaha ubu kano kanya? Mu by'ukuri kano kanya ntiwacecekesha amagambo, kubera ko ururimi ntiwarukata mu muntu ngo atavuga. Number 2, ntabwo wahagarika iby'Imana yavuze, cyane iyo abantu babisuzuguye, iyo iraseruka kugira ngo igaragaze ko ariyo yari yavuze. Biravuze ngo nonaha rero icyo twagiraho inama abakristo muri rusange, kuko abashumba bo n'abica ibintu babyica babizi. Buriya gukangura umuntu wishinzirije biragoye cyane kurenza gukangura uwasinziriye. Uwasinziriye arakanguka akamera nk'uzutse, ariko wisinzirije arakomeza akajya akwihorera kandi arimo akumva. Rero twagira inama abakristo, kubera ko wagize iyerekwa ryiza ryo kumpamagara, genda ryita iyerekwa, kuko ninjoro nibwo narindi gusenga mbaza ngo ni ukubera iki uyu mushumba akurikiwe n'ibintu bingana gutya. Nibwo Imana yanyibukije ko nari nakubwiye ngo hazavugwa amagambo menshi, hazacura imiborogo. Baze kureba neza buriya buhanuzi. Hanyuma rero gusa ndi gusenga muri bimwe nabwiwe ko byenda kurangira, hasigaye ibindi bya nyuma birakurikira ibi ngibi. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo nibwo ikijyanye n'amagambo ku rupfu rwa nyakwigendera kiratuza. Ariko ubu nta cyabihagarika, niyo zaba ari burende z'intambara mu mwuka, nta cyabihagarika. Abantu bari buvuge, n'abandi bari buvuge, hari n'abandi bataraza bari buvuge. Ariko inama twagira abakristo, bitondere kwakira ibivugwa byose. Ibivugwa byose bajonjore, bashyire ukuri ku ruhande, bashyire n'ikinyoma ku ruhande. Kuko hari abari kuvuga bakeneye views, hari abari kuvuga badakijijwe, hari abari kuvuga bamwishima hejuru, hari abari kuvuga batumwe n'amadini, hari abari kuvuga bakeneye kumenyekana. Ibyo rero ntabwo turabihagarika, kuko burya iyo umuntu ashaka kurya ukamubuza kurya no kukwica yakwica. Icyo turabwira rero abakristo nuko bo bari bujonjore, bashyira ukuri ku ruhande, bashyire n'ikinyoma ku ruhande. Kuko genda umwe mu bashumba batarya ruswa, umwe mu bahanuzi badahanura ngo babeho. N'ubu ngira ngo urabibona ko nambaye neza, nta mu diaspora wanyambitse, nta wanyambitse. Imana ifite uko ingenza, ntawe nariye amafaranga ye. Uzaza hano akavuga ngo
yandiye ibihumbi 10 by'idolari cyangwa 20 by'idolari ndabarahira Imana isumba byose nkorera Imana aho yankuye ndahazi cye nabaye mu buvumo umwaka igihe mfite nicyo gukorera Uwiteka hanyuma rero gusa nanone iyo nama twagira abakristo yo gushyira ukuri ku ruhande n'ikinyoma nuko ukuri nuko ibyahanuwe bigomba gusohora icyo bibasaba rero ni ugusenga bakuzura umwuka wera hanyuma umwuka wera aguha kujonjora ibyo urya n'ibyo utarya kuko uyu munsi nabonye inyanja y'amagambo abantu benshi bagiye kuyigwamo abantu benshi bagiye kugirana ibibazo n'Imana abantu benshi bagiye kugongana n'Imana bagiye kuzamuka mu kirere Imana itabateretsemo nibagera hejuru bongere bikubite hasi rero burya umuhana avayo ntumuhana ajyayo niko baca umugani mu Kinyarwanda iyo ajyayo aba afite amarere ariko iyo avayo aba yahuye n'ibimukandagira hanyuma aza yatuje nkunda kuvuga nzimije ariko abumva barumva ikindi twavuga ni iki nuko ku bakozi b'Imana bagenzi banjye bibuke indahiro twarahiye bibuke inshingano twarahiriye kuzamamaza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana kuvuga iby'imbaraga z'Imana kuvuga iby'amahoro ya Kristo hanyuma kubatiza abantu no kubamenyesha inzira y'umucyo ariko social media nyine ni ikibuga cy'ubucuruzi ni ikibuga umuntu akoreraho ibintu bitandukanye abantu rero baze kuba maso cyane cyane abakozi b'Imana kuko ntaranabyibagirwa ndumva umwuka wera bizanye guhera muri uku kwezi kwa 9 tugiye kwinjiramo Imana igiye kukindagura abakozi bamwe na bamwe batakiyifitiye umumaro igiye gukuraho hanyuma ihagurutse abandi kuko hari ababangamiye ubwami bw'Imana hari abahagaze ku miryango ngo abantu badakizwa rero babyitegure muri uku kwa 9 dore ko mpanura nkatangira guhamagarwa n'abavuga bati ibi nibi ariko giye nta bwoba mfite mu gihe mvugira Kristo n'uwanyica nawe azapfa sange ahanshyize kandi mu gitondo cy'umuzuko nzamuzukira nzamucira imanza ibyo ni ibyiringiro byanjye hanyuma ukwezi kwa 9 ukwezi kwa 10 n'ukwa 12 ayo mezi n'amezi mabi cyane ku bakozi b'Imana uwitari bukure mu nzira iraza kumugoroza inkoni nuko yantangarije ubwo umuhanga rero umunyabwenge nabe maso asubire ku rufatiro ruzima rw'ijambo ry'Imana yamamaza ibyo Kristo amutuma apana iby'isi mutuma n'ibyo Illuminati mutuma cyangwa se Freemason cyangwa se n'abakabaliste kuko hari imyuka namaze kubona yinjiriye abakozi b'Imana mu buryo nabo batazi imyuka y'abakabaliste n'abafrimason ni imyuka yagateranya ni imyuka ababishinzwe ababikoresha ni imyuka ishinzwe kuza ngewe na Ezekiel nimba tuziranye ikaza iyo myuka ikanteranya nawe abantu rero bitondere dynasty for a pure pastor abantu bitondere izi mbaraga zamaze kwataka iki kirere cyacu turimo hanyuma hataza kugira umuntu uzagwa mu ruzi adwita ikiziba ibi tubitangaje kugira ngo abantu bamenye ngo iyi myuka irahari iri gukora kandi iri gukora mu buryo bw'amayoberane bukomeye cyane ku buryo umuntu yibwira ko ari gukorera Imana ariko yamaze kujya mu murongo wa Satani hanyuma rero ndumva ni ubwo bujyanama natanga ku byo warunsabye no kubatangariza ikimana bivugaho nuko nyuma y'iyi nkuru haraza nindi hanyuma nyuma yaho Imana izahosha hanyuma uriya mugabo aruhukire mu mahoro ikindi twakongeraho wihanganye gato turakomeza mama pasteur Madam Pastor Theogene Imana imukomeze kuko nabonye imbaraga zimutwikiriye z'Imana mbona yambaye atibari ndenda kuzajya kumushaka nuko na umwanya wambanye mukeya nkagira n'isengesho muzamurira akomere muri ibi kandi yirinde gusubizanya n'abantu kuri social media kuko naramuka asubizanyije nabo nabonye Satana muteze umutego nawe wo kumwinjiza mu kintu gikomeye kitari cyiza ntari buvugire hano kuri izi kamera ubujyanama bwanjye nk'umushumba wamusengeye cyangwa wasengeye situation yirinde kujya kuri social media asubizanya n'abantu kubijyanye n'ibiri kuvugwa kuko mbere yuko biba byarahanuwe ibyahanuwe iyo bisohoye rero kubuhanuza ubundi uratuza ukarindira ubwami bw'Imana urakoze wambaza ikindi kibazo warugiye kumbaza
hanyuma Imana ivugana nawe cyangwa se iguhereza buno butumwa ikaguha message, abantu benshi barayumvise ariko cyane bayihaye agaciro umunsi byagaragaraga yuko Imana ishyize mu bikorwa ibyo yavugiye mu kanwa kawe. Wari uzi neza ko aya magambo azakurikiraho harimo ko hari umugore uzaza akavuga ko yabyaranye na Pastor Theogene? Ngira ngo wenda sineretswe ngo ni umugore, ariko gusa jye mbireba mwiyerekwa hari mu kwa gatanu ubundi mu matariki 23 gutyo. Imana irambwira ngo ngiye kuguha ubuhanuzi bw'ukwezi kwa gatandatu. Hanyuma irambwira inyereka byinshi, navuze bike muri byinshi. Mbona rero urugamba rw'amagambo rukurikiraho, nabonaga inzuki nyinshi mbona zikwiye iki kirere. Hanyuma ngiye kubona mbona ingeri zose, abana, abakecuru, kuko ubu ngubu nuko wenda bari kuvuga bamwe b'ibyamamare muri kubamenya, ariko hari andi magambo nanone mutari kubona ari mu idini mindani aho yasengeraga, ari hagati mu babyeyi, mu rubyiruko n'ahandi. Ubu nuko abo muri kubona ni abafite amazina asa naho aremereye yamaze gukorwa. Hanyuma mbibona gutyo rero Imana irambwira ngo hazakurikiraho amagambo menshi, hazabanza gucura imiborogo, hazavugwa amagambo menshi. Mwiyerekwa rero nabonaga ingeri zose zivuga, ingeri zose. Hari n'abakomeye bari kuvuga ariko nyine kuko bataza hano nabo bari kuvuga mu kazi aho bari bibaza Yesu ibi ni ibiki, ibi ni ibiki. Niko nabonaga ingeri zose nabonaga ziri kuvuga ayo magambo. Ariko kandi nabonaga ari amagambo ari mu byiciro. Harimo ibyo by'abazavuga ibyinda, ariko noneho hari n'abandi bazavuga n'iby'amafaranga. Hari n'abandi bazagira n'amashyari, bari bamufitiye amashyari, bazahaguruka kubera ko batamwemeraga, bakarwanya ikirere cy'umugisha w'abana asize na madamu. Aha hantu banyumve neza, mwitondere abantu bose. Harimo abafite ukuri, hari n'abanyabinyoma. Birasaba rero ko umuntu wese yicara agakora checking. Ikindi cyiciro nabonye cya nyuma ni icyiciro cy'abantu bavuga nyine batazi iyo bijya niyo bivu. Gusa kuba wabonye icyatsi hari ukavuga icyatsi, ururo, ibiki n'ibiki, babandi batarisiba kuvuga ibyo biboneye, badafite icyo bica, badafite n'icyo bakiza. Ubwo rero birasaba kwitonda. Nuko nari nabonye iyerekwa, ngize ibindi ntambutsa naba mbeshyeye Imana. Hanyuma uko biri kose birashoboka ko uyu mugore uvuga ko yabyaranye na Pastor Theogene wamukubise amaso, wamubonye kuri social media cyangwa se kumva n'amavoice y'ibyo yagiye atangaza, ku mupasiteri kuba byakumbwa yuko yaba yarabyaye ahandi, byakorohera itorero ry'Imana cyangwa igisata cyabo yabwirije ubutumwa bwiza cyabo yabyaje ubutumwa bwiza? Nicyo navuze, abantu bitonde, kuko guhera mu itangiriro Aburahamu hari ibyo yakoze, ariko ntibyamukuyeho kwitwa sekuruza w'amahanga. Umuntu iteka agira amakosa. Ibyo ariko simbivuze nk'umushinza ko yabikoze, mbivuze nk'utazi iyo biva niyo bijya, ariko mvuze nshingiye kuri Bible. Aburahamu sekuruza w'amahanga, inkuru ze ntabwo ndazijyamo. Kuba yaraguye mu mutego ntibyamubujije kwitwa sekuruza w'amahanga. Ubundi icyaha kigira n'ingaruka zacyo. Hanyuma Salomo cyangwa Dawudi, kuba Imana yaramwishimiraga ntabwo byakuyeho ko yakoraga amakosa. Ndagira ngo mbwire abantu ko pasiteri ni umuntu. Ubu nicaye hano ndava amaraso nk'ayuva. Ubu nicaye hano ndarya nk'ukurya, ndetse ndaza kunywa nk'ukuri kunywa. Wenda aho tutandukanira n'isi nuko abisi banywa inzoga, twe tukanywa amaji n'amafanta n'ibyayi. Ariko ntibikuraho ko pasiteri ari umuntu ushobora kugwa mu ikosa runaka bitewe na situation runaka. Ibyo rero ntibiriho ngo abantu bacire abandi iteka, ariko kandi ntibiriho ngo bikorwe nk'ibyiza. Biravuze ngo bibaye byarabaye ni uruhande rumwe rw'ikibi cy'umuntu. Bivuze iki rero? Nshatse kuvuga iki? Mu muntu ntabwo watungurwa ko havuyemo ikibi, ahubwo uzatungurwe ko havuyemo icyiza mu muntu. Kubera iki? Turemye muri kamere y'icyaha. Kandi ikindi, isi tugezemo ibihe turimo biheruka ni ibihe bigoye cyane, ku buryo Satani
warashe Aburahamu akarasa Dawidi akarasa Salomo akarasa n'abandi n'aba ba Paulo batangira ivuga butumwa bararashwe mu muhamagaro ni nabwo yanditse aravuga ngo ngerageza gukora ibyiza ariko ibi nkasanga byantanze hehe imbere ahubwo habayeho gukora amakosa tukavuga ngo nibyo by'ukuri ntabwo byaba ari byo ubugenda mutse nkoze icyaha nkagwa mu cyaha ntabwo naza hano kuri kamera ngo mvuge ngo iki cyaha Imana yakinyemere oya naza hano nkaca bugufi nkavuga ngo abera mu mbabarire narashwe nkuko abandi baraswa turi mu ntambara y'umwuka rero ahubwo bibaye byarabaye ntago byakurikirwa n'amagambo aremereye uko umuntu yagwa none ni nako yabyukejo uyu munsi umuntu aba ari umunyembaraga ejo akaba ari umunyantege nke dufite abantu bavuze ubutumwa bukomeye cyane ku isi nyuma yaho tubasanga bari kunywa za vuvuzera na zamburwa na za tunuri n'izindi zitandukanye n'ubu hari abari kunywa ibyo bita n'imimanura jipo sinzi njya numva amazina yabyo gutyo ariko kandi barakoreye Imana Ezekiel Satani yarasa umuntu uwo ari we wese niyo mpamvu umuririmbyi w'108 yaravuze ngo ngende umukristo aravuga ngo nzahora ndiwe aravuga ngo mu bintu byose nzageza ku gupfa aravuga ngo mu ntambara ndasana n'ibuzaha aravuga ngo ariko mfite umugabo no mwami Yesu ngo nituba hamwe nzahora nesha ariko kandi no kuneshwa bibaho bitewe n'impamvu ikindi tubwira abantu Ezekiel urumugabo hari inkuru yigeze gutambuka ngira ngo wabonye ko urugamba rw'abagabo ntago ruba rworoshye ingo zifite ibibazo 95%. Ibibazo biteye ubwoba ku buryo ibimuvuga mutunza amakamera mu ngo ubwoba bwakwica abantu ingo rero kuba zifite ibibazo abagabo kwihangana kwabo ni gukeya bivuze iki rero muri iyi minsi ya none birasaba ngo umuntu acunge izamu rye n'ubugingo bwe acunga izamu ko ahagaze neza kubera ko ingo muri iki gihe kubera ari iminsi ya nyuma nakubwiye imyuka 3 iri kurwanira muri iki kirere abakabaliste abafrimaso aba Illuminati za Illuminati iyo yose ni imyuka ya Satani iri gukorana n'abanyembaraga bisi bivuze iki rero bakora igishoboka cyose bakayobya umuntu uwo ari we wese urwego yabariho batanze amafaranga batanze amafoto ye kandi uzirikane ko abatumishi benshi muri iki gihe ntago bari gusenga amasengesho kugira ngo ubone umwapotere uri mu minsi 40 muri iki gihe biragoye kugira ngo ubone umwapotere uri mu minsi 100 y'amasengesho muri iki gihe biragoye kugira ngo ubone umuhanuzi uri mu minsi 7 ku musozi muri iki gihe biragoye biravuze ngo rero iki gihe abakozi b'Imana bakeneye gufata ikirere cya Satani kuko yamaze gukereya intambara yeruye mu buryo buheruka kuko itorero rirenda gutaha so rero birashoboka ko byaba ariko kandi binabaye ntabwo turiho kugira ngo tumucireho iteka yaruhukira mu mahoro kuko warashwe none undi nawe yaraswesho nagiye mbona abantu benshi uyu munsi ari abanyakuri ejo bakaba abanyamakosa mu muntu rero havamo ikibi iyakoze ikiza turatangara naho ku bindi byose bitandukanye byabaho pasiteri ni umuntu abantu bibigira ibintu bikomeye cyane ni umuntu Imana iba yagiriye icyizere ikamuha inshingano ariko ibyo bidasobanuye ko ava amaraso nk'abandi ibyo bidasobanuye ko ababara nk'abandi ariko ikiba kimutandukanya n'abandi niyo titre aba yarahawe nubwo buntu aba yarashyizweho n'Imana tubwira abantu rero ahubwo bitondera abantu basizwe n'Imana hari abisize hari n'abasizwe na Satani ariko hari n'abasizwe n'Imana umuntu wasizwe n'Imana rero iyo umwatatse uwo wataka Imana yaba yakoze ikibi yaba yakoze icyiza Imana yamuhamagaye niba bifite izamukandira Imana iguha umugisha uragira uti ndateganya kuzajya gusura mama Pastor nkaba nanamusengera isengesho ese isengesho ryaba ari ry'Imana yagutegetse niritewe n'ishyaka ry'urukundo ukunda umurimo w'Imana n'isengesho rizaba rifite iyihe ntego ni isengesho ry'urukundo ntabwo ari Imana yari integetse ahubwo ni ishyaka ry'ubwami bw'Imana ikindi nk'umuntu uba mu kibuga cy'Imana kitwaniramo abadayimoni benshi barwanya abantu b'Imana nzi imbaraga z'amagambo uburyo zimenagura umuntu
akaba yata umurongo. So ikindi burya umuntu witwa umupfakazi hari icyo Bibiliya imuvugaho. Hari impuguro abagomba guhabwa, ntekereza ko wenda bitari uko abashumba bo muri ADPR batazimuha, ariko nanjye hakenewe uruhare rwanjye. Ndabizi ko nambona ntabwo bizamurakaza, bizamubera umunezero kuko ndi umunyamwuka nawe akaba undi munyamwuka. So rero ni isengesho ritewe n'urukundo rw'Imana. Wenda ntibyari na ngombwa ko mbivugira hano, mbivuze kugira ngo wenda abantu bari hanze, abari mu Rwanda bazi gupfukama, bapfukame basengere Mama Pastor, bamwingingira Imana, kubera ko iyo umuntu abuze umuntu then bigakurikirwa n'amacumu y'amagambo n'ibintu bimukubitaho byose, no gupfakara bitoroshye. Urumva ari muri situation itoroshye, abone nubwo waba ukomeye nk'ibuye ariko amagambo aranyeganyeza. Buriya Ezekiel tubwira abantu wari uzi ko mu isi Yesu atababajwe n'inkoni bamukubise cyane, yari aziteguye. Ahubwo ikintu cyamutunguye ni ukubona abo yagiriye neza bamugirira nabi, ni ukubona amagambo abakamuvuze neza aribo batangira kumuhagurukira bakamwandagaza. Ibaze kuzura umwana wawe, umuntu wamuzuye ukavuga ngo nabambwe nabambwe. Rero tubwira abantu ko mu isi amagambo araryana, amagambo arababaza cyane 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 iyo ibintu byabaye utabifite mu ruhare. Rero ndumva nicyo gikorwa kigomba kuba, ahubwo ndashaka nimero ye ndebe ko nayanditsemo nze kumuvugisha, ntaranabyibagirwa, ntarajya mu zindi nshingano. Hanyuma ikindi nuko twabwira abantu nkuko tumaze kubivuga, ni basenge cyane, basengera uyu muryango. Ngewe nkomeje uyu muryango kuko ibyaba byarabaye, yaba yarabyaye hanze cyangwa atarahabyaye, ibyo ntabwo ari we wa mbere, si nawe wa kabiri. Ikindi hari n'ababivuga ariko babikora rwihishwa, ariko ntibikwiriye nyine wenda ku mukozi w'Imana. Ariko iyo bibaye nyine se wahindura iki nyine? Umuntu yabyutse abyuka akeneye kujya mu mujyi, ntabwo abateganya ko nagera Rwandegisa arakora impanuka, ariko yagera Rwandegisa agakora impanuka akagonga. Niyo mpamvu Bibiliya muri Yohana havuga ngo umuntu wese wabyawe n'Imana ntakora icyaha, kuko imbuto y'Imana iguma muri uwo muntu. Ibyo ntibivuze ko komutera umuntu atakora icyaha, ahubwo biravuze ngo umukristo iyo akoze icyaha cyangwa se akaba aguye mu cyaha, ni nk'uko wabyuka wambaye kositime nziza Ezekiel, ugiye kubwiriza ubutumwa bwiza, wagambiriwe kujya kubwiriza, wamara kurenga portail ukanyerera ukagwa mu biziba. Wagwa mu biziba usubira mu rugo kwambara, ntiwateganyaga kugwa, wari wambaye neza, ariko umwambaro wambaye ujeho ikizinga. Rero abantu bashobora gukomeza kuvuga byinshi, uwatabarutse we yaramaze no kwatura, yarabanye n'Imana, yaranamubwiye ngo uhaye imbabazi. Abantu bamenye ko Imana atari umuntu, be gushyira Imana mu murongo bo bashaka, ahubwo bamenye ko Imana ni Imana ikora uko ishaka mu gihe cyayo ishakiye. Hanyuma Pastor, mu gihe cy'uru rusaku rwinshi hari icyoba cyinshi, ndetse hari no gusebywa ku bakozi b'Imana bari kugenda bagaragaza yuko byanga bikunda, cyangwa se mu buryo bugaragara bajyanye n'amarangamutima y'abantu n'ibyo bumva n'ibyo babona, bavuga ati umwana arahari. Bigatuma abo bakozi b'Imana bongera bakamera nk'abahinduwe injajwa. Ese kuba bavuga ibyagaragaye kuri iyi mihanda ndetse n'ibiri guturuka kuri uyu mudamu uvuga ko yabyaranye na pasiteri, nibyo byakagombye guhindura abapasiteri bari kugira ibitekerezo babitangaho injajwa, cyangwa bagahindurwa abanyeshyari? Icya mbere tubanze tubwira abantu, natangiye mvuga ko ibyahanuwe nta cyabihagarika gusohora. Byasohorera rero muri bishop, byasohorera muri apotre, byasohorera muri pastor, byasohorera muri evangeliste, byasohorera muri profete, ariko bigomba gusohora. Ariko ntibikwiriye nanone ko bisohorera mu bakozi b'Imana, kuko ubundi hakabayeho kumwegeranya. Ubundi niko Bibiliya ivuga, mwene so nakora ikosa umwegera, kuko atagihari wakwegera uwo muryango. Igikuru amagambo bla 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 bla, ntacyo byungura ubwami bw'Imana. Mama Pasiteri nta kosa nta n'uruhare yigeze abigiramo, ibyo kuba umwana yaba ari hanze w'umugabo wiwe. Nyine icyo mvuga ni iki, nuko kugeza kuri izi saha iyo habayeho ikosa mu gisirikare cy'isi, afande niwe ufata umwanzuro. Hanyuma ikindi,
niba nta minisitiri wasebya undi minisitiri ku muhanda n'abakozi b'Imana dukwiriye kugira discipline nicyo jewe numva navuga icya kabiri icya gatatu nuko kugeza kuri izi saha uyu munsi wa none ibiriho nanone biravugwa kandi umuntu nanone byanze akumva ntiyabirarana akavuga numva nyine nuko nyine buri muntu wese uko angana n'ubwenge bwe agomba kubyapurika isi kabibona isi kabimenya ahubwo abantu tubwira abantu bamenye buri cyiciro bafatamo buri muntu wese kuko nukenera kumvuga ibyo ushaka ntabwo nzabikora ninkenera kuvuga ibyo ushaka ntabwo uzabikora biravuze ngo rero hariho n'inzira ebyiri buriya mu Mana inzira yo kwera n'inzira y'irimbukiro Yesu uravuze ngo hari inzira ifunganye n'inzira ngari ngo inzira ifunganye ni inzira iganisha abantu mu bugingo ariko inzira ifunganye inzira ngari ni inzira iganisha abantu mu kurimbuka buri muntu wese rero mu isi ahitamo kuba indaya agahitamo kuba umujura agahitamo kuba ikindi icyo ari cyo cyose agahitamo kwinjira mu myuka ashaka kuko ni uburenganzira bw'umuntu n'Imana yatanze liberté umuntu wese ayoboka umwijima cyangwa ayoboka umucyo ariko iravuga ngo inzira y'umwijima niganisha abantu kwa Satani umuntu ahisemo kujya ku mwanzi uramureka akajyayo ukavuga ijambo ry'Imana umuntu ahisemo kujya ku Mana aca mu nzira ifunganye turi kugendana ariko kandi kubera ko abantu batemera ko Imana ivuga buriya Imana nayo ishobora kubigiramo uruhare kugira ngo abantu bamenye ko Imana ivuga rero reka nanone tuve ku ntebe y'imanza cyane twe gucira ababashumba imanza bari kubivuga bo Imana ifite uko ibakoresha kuko buri wese agira umuhamagaro we buriya Ezekiel buri muntu wese afite umuhamagaro hari umugabo umwe ntabwo ndi kumwibuka neza aranciyeho ntago nkunda gusoma igitabo cye ni umuhanuzi Imana yaramubwiye ngo genda ufate maraya uyirongore Ezekiel ntago ari kuza neza sinkunda gusoma igitabo ariko arahari ndaza kumushakisha noneho ufate maraya umurongore uri kubyumva iyo niki ni Imana hanyuma amaze kubikora Imana arimo asenga iramubwira ngo genda umbwirire inzu ya Isiraheli ngo uko warongoye maraya niko nanjye bambangikanyije bakajya mu yandi mami uri kubyumva uwakumva uyu muhanuzi yakumva yarakoze icyaha yes wamwumva yakumva yarakoze icyaha ariko kandi yari yatumwe n'iki n'Imana tubwira abantu basome Bibiliya rero kuva mu itangiriro kugera mu byahishuwe ni abantu yego rero ibiriho nanone biravugwa ariko kandi hari titiri buriho hari n'umutwaro ubufite ukaba utabona umwanya w'amatiku ariko Imana ikoresha uko ishaka yewe sinjya mpagarara ku ntebe y'imanza kuko nzi imikorere itari myinshi y'Imana mu nzira zitandukanye abantu batazi none se wasobanura ute ko Rahabu ahishe abatasi akabahisha mu nzu buriya bari abagabo yaba ari nka hano n'ahangaha n'amagambo abi n'ahangaha bagasohoka mu nzu ya maraya ari Abisiraheli baciye aho hantu mukatunga zino kamera zanyu dore ko muba mwabukereye ukabona apotre runaka arasohotse arimo yihumura yisigwa amavuta bati iyi ndaya noneho yaryamanye n'abakozi b'Imana 12 inkuru ikabiramamaye ariko kandi komuteri sibyo byagize gute sibyo byabaye rero reka tubwira abantu ko buri muntu wese afite uko yahamagawe hari abahamagawe na Satani hari abahamagawe na bene wabo hari abahamagawe n'amafaranga hari n'abahamagawe n'Imana icyakora muzabamenyera ku mbuto zabo ndumva ari cyo navuga nka Revla Pasteur umuntu wahamagawe n'Imana agahabwa umurimo n'Imana iyo wicaye mu rugo cyangwa se uri ahantu wiherereye uko bikose ukurikira imbuga nkoranyambaga ibyitwa amatiku ku mbuga nkoranyambaga kuri wowe ni ibihe bikorwa n'abitwa abakozi b'Imana ibyitwa amatiku bikorwa n'abitwa abakozi b'Imana mbona ni uku kuntu umuntu ashobora guhangana n'umupasiteri mugenzi we niba wenda urugero Juste ndamuzi twimikiwe rimwe n'inshuti yanjye niba Juste aze akavuga nabi Evode nanjye nkagaruka nkavuga Juste nabi ibyo nibyo mbona guhangana ariko kuza umuntu agatangaza inkuru runaka ari muri social media
ntabwo byo mbyita amatiku cyane kubera ko buri muntu wese nakubwiye ko afite umuhamagaro buri muntu wese rero n'ibyo yahamagariwe icyakoza ku munsi w'amateka tuzamenya ngo ibi byari ukuri ibi byari ibinyoma. Ikindi rero nuko nanone Ezekiyeli umuhanuzi ya nundi Sebyatsi Ezekiyeli yavuga ibi uwo Sebyatsi nawe akaza arwanya Ezekiyeli ariko kandi kuko turi mu isi yuzuyemo amashyari nanone nabyo bijya bikunda. Rero ibyo mbona by'amatiku n'abashumba mbona bamwe na bamwe bahangana bagakubitana bagatikurana bakamanurana bakagira gute nibyo mbona nk'amatiku njya mbona rimwe na rimwe sinkunda kubireba ariko kuko nta mwanya wabyo mbafite cyane. Mpamvu nkubajije iki ndaza kugaruka kuri bamwe mu bakozi b'Imana bari kuri iyi mihanda ya YouTube harimo Revla Pastor Justin ihangane kuba tumuvuzeho ndetse na Revla Pastor Niyonzima Claude na Apotre Yongwe ndumva ari bo bakozi b'Imana kenshi abantu iyo bababonye bababona yuko ari amatiku makuru babazanye kuri iyi mihanda bavuga ngo nabanyamatiku. Ese koko nkawe nk'umukozi w'Imana iyo ufashe n'igihe cyo gusenga no gusengera abo bene data nawe ubona koko ari abanyamatiku? Sinkunda kuvuga ku bantu kuko Yesu ari mugari ariko kuko bimbajije ndavuga uko mbyumva. Yego. Sinkunda kubareba cyane kubera ko umuntu uvuga ibintu bitafite icyo biri bumfashe ntago mbirebaho cyane kuko mba mfite umwanya utari munini cyane. Urumva iyo ufite umwanya mutoya hari ibyo urwana nabyo turi gukora mu gihe giheruka nabikubwiye igihe cya nyuma isi irimo irakanda abera ku rwego rukomeye. Kindi telefone yanjye iba yuzuyemo abantu bari kubohorwa muri diaspora bamaze gutambwa ikuzimu abinjijwe mu myuka y'abafrimason mbafite umwanya wo kubasengera. Iyo rero cyakoza mfunguye nkareba titre nkanumvaho gatoya nkumva nyine bibaye saga ndarira gusa nkasengera abo bantu b'Imana hanyuma nkongera nkajya mu yindi mirimo. Ariko uko mbibona nanone buri muntu wese nakubwiye ko afite umuhamagaro we. None se nimba ari nabyo bahamagariwe bamwe muri abo ngabo usibye ko atari bose akaba ari byo bahamagariwe bo ubwabo ingororano zabo zirahari. Mu byayishuwe 12 aravuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yagize gute yakoze. Muri Yakobo aravuga ngo ibyo umuntu abiba nibyo azasarura. Rero umuntu wicaye nabi ni ubabaza imbere he. Ikindi umuntu ukoze iby'Imana itamutumye ni w'Imana izavunagura cyane ko ntaza aho bahamagariwe umuhamagaro wabo Imana ijya kubahamagara simbizi. Giye mfite uko nahamagawe nabo bafite uko bahamagawe ariko kandi nanone kami ka muntu n'umutima we nabo nibicekinga bakabona ibyo bakora ari by'ukuri nibagume muri uko kuri kwabo ariko nibabona ari ibinyoma Kristo nabasure mu izina rye rikomeye. Numva rero ku ntebe y'imanza sinajyaho ngo mvuge ngo nabanyamatiku cyangwa se abanyamatiku ariko kandi ibyo simbivuze nk'ubakwepa kuko ntabatinya ntabwo ari bya bindi byo kuvuga ngo ntiteranye ahubwo nuko nzi amahame y'ubwami bw'Imana. Cyewe ndi Reverend mu minsi iri imbere Imana irimo irambwira ko hari urundi rwego izanjyanaho kugira ngo muzaba mwazanye amakamera. Rero numva umukozi w'Imana nyakuri nutanga umurongo nutanga umuti ntabwo ari utanga ibisebe cyangwa se ntabwo ari usopanya ahubwo nutanga umuti. Rero no kuvuga ngo ibyo mbivuze nkuza amahame y'ubwami bw'Imana buryo umuntu wasizwe akurikiranwa n'Imana kuko uribuka ko Dawidi Sawuli arimwe amuhiga igihe kimwe Imana yaramumugabije yafashe Dawidi mugabiza Sawuli. Umusirikare umwe wari uri kumwe na Dawidi aravuga ati mumpe mushita inkota icumu rimuhinguranye rimurangiza. Dawidi aravuga ngo oya sinahangara umuntu Imana yasize. Komutera isuko atari kumwica ngo bikunde sinuko yarabuze imbaraga ze muhitana ahubwo umuntu wahamagawe n'Imana agasengerwa n'Imana akimikwa n'Imana burya ntababeshye mu mwuka Imana iramukurikirana byanga bikunda. Abantu twatanga ibi abandi tugatanga ibi ariko Imana niyizi guhora inzigo irazirikana. Uri mukuri Imana izagenda imuzamura uri mu kinyoma Imana izabigaragaza cyane ko ubushize nza bwa mbere nababwiye ko izanye umweyo mu mweyo. Rero iyo umweyo uri mukubura
hari imikungugu izamuka mu kirere, hari n'imyanda itumbagira mu kirere. Ubwo rero iyo hamaze gucya nibwo umenya ngo yambuga yari nzima cyangwa se yari ipfuye. Rero muri iki gihe umwe ati umuzima n'uwanjye, undi umupfu n'uwanjye, izo mpaka nizakira no muri Bibiliya ntabwo turasizeyemo cyane, ariko ufite uwo mwana w'Imana niwe ufite ubugingo, ariko utamufite nta bugingo bw'iteka afite. Imana iguha umugisha. Yego. Hanyuma impamvu nahisemo kugenda nkuganiriza gutya ni ukugira ngo bamwe mu badukurikira bashire impungenge ndetse n'amakenga bafite kubitwa abakozi b'Imana. Nakwifashishije nk'umwe mu bahanuzi baciye kuri iyi mihanda kandi bagahanura bikagaragara yuko bavuganye n'Imana, nubwo atari itegeko kugira ngo abantu bose bemere ngo runaka ni umuhanuzi, kuko cyane cyane biriya vanga umuntu amenyekanira ku mbuto agize gute yera. Ukurata rero n'uwakuriyeho imbuto nziza, wakusoromyeho imbuto mbi, ntabwo uyakwirirwa agize gute akurata. Kimwe nuko hari igihe umuntu ashobora no kukurata nta n'imbuto yigeze agira gute agusoromaho, akavuga ngo yanyereye indibu ntayo yagusoromyeho, yanyereye itunda ntaryo yakuriyeho, gusa agapfa kukuvuga ari mu kigari. Icyatumye rero nkubaza ibi byose ni ukugira ngo turekote zose. Reka twinjire noneho kuri komenti, amakomanteri cyangwa se ibitekerezo bya bamwe mu bakunda kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga. Yego. Babonye Pastor Evode kubera ko yahanuye ubuhanuzi bwateje inuza cyangwa se ubuhanuzi bw'icyago. Babona icyago gisohoye, reka nta mukozi w'Imana agakwiriye guhanura ibyago. Abantu bagashaka kumva ko Evode azahanura ibyo bo bashaka kuruta uko Evode yahanura iby'Imana yagize gute yamutumye. Ndasa nkusubira inyuma njye gutira inyuma ku byavuzwe ku buhanuzi wari wahanuye ku rupfu rwa Pastor Theogene agatambuka akigendera. Hano ti uri afite daimoni, no ntabwo ari Imana akorera, ubusa Imana yaba yikorera. Kandi noneho twagaruka tukavuga ngo Imana imwakire mubayo, Imana imuhiruhuko ridashira. Ibyo byose ugasanga turi kubivuga ariko twanahonze na wa muhanuzi wahanuye. Aba bantu bo muri komenti niki wababwira ku bitekerezo byabo mbere yuko babitanga? Bagakwiye kubanza kwitwara gute? Bagakwiye kubitanga mu yihe sura? Ese bo twavuga ko baba bakijijwe batanga ibitekerezo ari uko bakijijwe? Bimeze bite pastor? Urakoze cyane munyamakuru Ezekiel. Reka tubanze tuvuge ibintu bine. Yego. Comment nyinshi nanjye ndazireba sometime iyo mbonye akanya. Ariko hamwe n'abamvugishije giye ubwanjye mvuga ibyo nahagazeho. Hari abantu bamamagaye kuko babonye ko wenda mpanuye ibintu bikaba, akambwira ngo mbwira iki Imana ivuze, nkahita muboroka. Yego. Kubera iki? Hari umuntu uguhamagara ameze nk'aho ari gupfuma gusa. Ubupfumu. Twe ntabwo abahanuzi ntabwo turi abapfumu. Yego. Nta nubwo Imana ari radio dufungura tukayijyana kuri FM dushaka. Icyo abantu babanze bagisuprime. Niba uhamagaye ngo dusenge, turasenga utegereze ko Imana ivuga, nitavuga turagukupa ariko twagusengeye. Yego. Turabanza tubwira abantu ko Imana ikora yavuze, ikora itanavuze. Hanyuma kuri comment ihita ninjira ku kibazo warumbajije. Mera ku kibazo cya mbere muri bya bintu bine ngiye kuvuga. Icya mbere, aba bantu mwisi y'umwuka yuko nababonye. Singendera kuri comment cyane. Mwisi y'umwuka bari mu byiciro bine ngiye kuvuga. Hari ikiciro cy'abantu baretse gusenga. We akaba yicaye haravuga ati jewe nakomerekeye mu nzu y'Imana, nanjye buri mukozi w'Imana mbonye wese nzajya mukomeretsa. Yego. Uwo muntu ntatinya kwandika comment ngo uyu muntu aragapfa aragashya. Kubera ko arimo arivura ibikomere yahuriye nabyo mubo yahuye nabo batari beza. Kandi ibi bintu akoze nawe ubwe ntabwo azika kuri uyu muvumo. Reka tubwire abantu bandika, andika ibintu watekereje, andika ibintu byagura ubwami bw'Imana, andika ibintu bicyaha, ariko Bibiliya iravuga ngo umukuru umuhugure nka so, mushiki wawe umuhugure nka mushiki wawe, umukecuru umuhugure nka nyoko. Hari ibintu bandika nkabona ko harimo abadakijijwe.
ariko noneho mu isi y'umwuka kuko nabibonye iki cyiciro cya mbere cy'abantu bakomeretse nabo bashaka gukomeretsa abandi niyo bavuze ukuri baragutuka kuko kugeza kuri izi saha iyo ubiverifiye usanga buri muntu wese avuga ibyo ashaka uko abyumva. Uru ni urubuga rwo gutangaho ibitekerezo kandi comment nta watangira umuntu ngo wifata bike yo muri telefone wandike oya buri muntu agomba kwandika. Ariko nanone mbagira inama, hari abamaze kubyanduriramo bandika ibibi bakazaho umuvumo kuko hari igihe Imana ituma umuntu yamutuma we yasohoza icyo Imana yamutumye yakoreye umugisha w'Imana, wowe ugiye kumutuka ukoreye umuvumo kuko watukanye utazi iyo biva niyo bigize gute niyo bijye. Icyiciro cya kabiri ni abantu badakijijwe na busa, batazi amahame y'ubwami bw'Imana, batazi ibya Bibiliya, batazi iby'amahame y'abakozi b'Imana. We gusa kuko yakurikiye Ezekiel cyangwa Pastor Evode agahita yandika ngo uragashya, mwararindagiye, mwarahobagiye, ariko mu by'ukuri ugasanga ntabwo ari ko kuri. Abo bantu badakijijwe rero nta bizababuza kwandika ibyo bashaka. Ikindi uyu munsi wa none social media yashyize ibintu byinshi ku karubanda. Biravuze ngo rero ibintu byose ntibigikorerwa mu rwongorerano, cyose byagiye ku mucyo w'itangaza. Buri kintu cyose kiba gihita kigira gute gihita gisohoka. Abo nabo ntitwababuza kwandika, ariko kandi nanone nabo tubagira inama nibandike ibyubaka abanyarwanda, nibandike ibyubaka societe ku isi yose. Reka nkubwire diaspora irababaye. Hari abantu badasinzira, hari abantu barwaye amakanseri, hari abantu barwaye amadiabete. Kubona umuntu w'Imana uri mu mwuka w'Imana babasa n'ababonekewe. Hanyuma rero iyo we wanditse ukavuga ngo abantu abakozi b'Imana ni indindagire, wowe mu by'ukuri uba wumva utekereza iki? Inshuti y'umusaraba tuvugisha ukuri, uba wumva utekereza iki? Iyo buri muntu wese mu kazi ke arubaho. Sindabona muri iki gihugu umuntu wafashe umusazi ku muhanda ngo amukubite kuko amategeko ntabyemera. Kuki rero umukozi w'Imana uhagaze mu nzira yahawe wamutera amabuye? Ariko kandi nanone ntitwababuza kuko Yesu yaravuze ngo abisi ntibabakunda uko mutarabisi, ngiyaba muri abisi baba bakunda, ngo ariko ubwo batankunze namwe ntibazabakunda. Nanone ariko gusa bwari ubujyanama, ariko ukora ibyo ashaka nakora ibyo ashaka, ariko ibyo umuntu abiba nibyo azasarura. Cyiciro cya gatatu nabonye n'abantu baba barekereje kubona ikintu cyabaye ku murokore, byarabananiye kwinjira mu Mana. Noneho akabarekereje avuga ati hagira umupasiteri mbona yakoze icyaha, abo uzasanga banditse ngo yawe ngo gukizwa se nibiki, ngo yewe ngo turabamenye, ngo reba ibyo birirwamo, ngo ntaho najya. Kutajya mu gakiza ni ibihombo byawe, nta uzaguhira, nta nuzotswa mu muriro mu cyimbo cyawe. Umuriro w'iteka uzabaho, waba warayobejwe na apostle runaka, waba warayobejwe na pastor runaka, wamugendeyeho ukagwa, ibyo birakureba. Imana ntuzayizanaho ngo runaka niwe wangushije. Uzicara ku ntebe y'urubanza ikubaze ngo hari ijambo ryanjye wararisomye oya cyangwa yego, ikubaze ngo ese abakozi b'Imana b'ukuri bo warabumvise ntabo numvise. Kururuka rero hari mu muriro w'iteka ryose. Nuko bizagenda, ntabwo uzavuga ngo Evode namurebeyeho ibi nibi ndagwa, oya nzaba ndi kwisobanura ukwanjye nanjye, n'abana n'umugore bazayisobanura ukwabo. Biravuze ngo rero abantu bamenye ibyo bakwiriye gukina nabyo. Hari umunyamurenge wavuze ngo ntugakine n'Imana, ngo uzukina n'akawunga, ujukina n'akawunga tugakinisha Imana. Abantu rero bareke gukinisha Imana. Niho hari n'abakozi b'Imana bakora ibidakwiriye, uwo murongo ntabwo ari Imana iba yawutanze. Icyo kibi bakibare ku muntu bikibara ku Mana yamuhamagaye. Hanyuma icyiciro cya kane ni icyiciro cy'abantu noneho bavuga bati twebwe dufite ishyari. Wenda for example rya Kiranuka TV, rya Pastor Evode, rya Karosi TV, dufite ishyari. Agakoranya abantu bakandika muri comment hasi batukiyicano iragashya ibiki n'ibiki byose, ariko si ibyo bikwiriye. Ahubwo iyo umuntu ubona yanaguye uramusengera. Nibwo buryo bwiza bw'umurongo ubwami bw'iki bw'Imana. Ko umusirikare yaguye hasi
abasirikare bagenzi be baramwegura bakamushyira ku rutugu bakamujyana ahagomba gusanirwa. Rero nibyo byiciro numva nabonyemo ntanga ubujyanama rero nkonfirima nuko abantu bakwiriye kureba ibyo bakwiriye kureba, hanyuma ibyo ubona bikujyana mu mwobo byihorere. Ariko kubera isi yatangiye kwatakwa, none se wowe uvuga ko akurikira ibi n'ibi ariko hakaba hariho ijambo ry'Imana akaba atarikurikira, none se ubwo urumva wari mu wuhe murongo? Rega tujye dukoma urusyo dukome n'ingasire. Abantu baratuka abakozi b'Imana, ariko se mu bakristo ho ni shyashyara? Ntabwo ari shyashya, nabo harimo amakosa, harimo amafuti, harimo ibibazo, harimo abantu tumvira, harimo ababeshyira abakozi b'Imana, harimo n'ababandagaza, harimo n'abahimbira ibinyoma. Rero iyo dukomye urusyo ku bakozi b'Imana dukoma n'ingasire mu bakristo bose, twese ntabwo turi shyashya. Byavuze ngo rero ahubwo dukwiriye gusengeranira, tugapfukama, tukambaza Uwiteka akamatumanurira izindi mbaraga. Nibwo bujyanama natanga mukozi w'Imana. Ntabwo nifuza yuko twatinda cyane kuko burya bajya baca umugani mu Kinyarwanda ngabwirwa benshi akumvwa na beneyo. Ariko hejuru yuko twatangiye ikiganiro cyacu nuko tugishoje, ijambo ry'Imana rivuga iki ku byo twebwe twagiye twibaza, tunabariza n'imitima y'abadukurikiye, tunatanga n'ubujyanama. Ijambo ry'Imana ryo rivuga iki kuri ibi bintu noneho? Kuko hari igihe twaba twavuze nkatwe ariko tutavuze nk'umuntu uhagaze mu ijambo ry'Imana. Imana yo rero ibaye nk'isabwa igitekerezo, iyi Imana isabwa igitekerezo tugisanga muri Bible. Bible iratanga iki gitekerezo ku byo twebwe nk'abantu twibajijeho. Hari ijambo Paulo yigeze kwandika, aravuga ngo mwabagalatiya bimwe b'abapfapfa ninde wabaroze. Aravuga ngo mwatangije iby'umwuka none muherukije iby'umubiri. Ariko kandi umurongo wa nyawo nanone warunjemo Imana impaye, aho naho nari nishyiriyeho nanjye ubwanjye uko nabyumvaga, ariko hari icyo umwuka wera nyongoreye. Timoteyo wa mbere ibice 4 guhera ku murongo wa mbere haravuga ngo ariko umwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa, bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni, bazaba bayobejwe n'uburyarya bw'abigisha b'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha ku mitima yabo. Abakorinto ba mbere igice cya mbere umurongo wa 18 haravuga ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni ubupfu, ariko kuri twe abizera ni imbaraga z'Imana. Haravuga ngo kuko byanditswe ngo nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga nzabuhindura ubusa. Ngo none muri iki gihe umunyampaka arihe, umwanditsi arihe? Ngo kuko ubwo bwenge bw'Imana bwategetse ko ab'isi badaheshwa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi, ahubwo Imana yishimiye gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizo. Hanyuma rero bivuze iki? Igihe turimo abahanuzi bakomeye barakibonye, ba Paulo barakibonye, ba Petero barakibonye. Hazabaho ibihe birushya, abantu bazaba bikunda, bikakaza, birarira, ibyigenge, indashima, badakundana. Hanyuma yandikira Timoteyo aramubwira ngo muri ibyo bihe bizaza abantu ubabwire neza umwuka avuze yeruye. Kwerura ni nko gukomera, ni nko kuvuza induru. Bamwe bazagwa bave mu ijambo ry'Imana, bave mu kuri k'umwuka wera, binjire mu myuka iyobya abantu, nabo bayobye. Hanyuma ngo bazaba ngo bavuye muri ibyo byizerwa. Ibyizerwa ubundi ni iki? Haleluya. Ibyizerwa nibyo abera basezeranijwe, nibyo ba Petero bemeye kubambwa bacuritswe, imitwe yabo bagicurika muri stade, barababamba bakamara iminsi 3, barwanirira ijambo ry'Imana, barwanirira ubutumwa bwiza, bakavuga ngo Yesu twabonye, Yesu twavuze, Yesu twabanye nawe, ntabwo turamurekura, turemera gupfa tuzira izina rye. Ibyizerwa ni ibiki? Ni bimwe Paulo yahishuriwe mu Bakorinto ba kabiri, arangije amanutse abwira itorero ry'Ikorinto, aravuga ngo nzi umuntu wo muri Kristo Yesu wajyanwe mu ijuru rya gatatu, ngo abone ibyo amaso y'umuntu adakwiriye kureba,
ngo yumve iby'amatwi y'umuntu adakwiriye kumva. Hanyuma ni ibiki rero? Ni ibintu byateguwe kuva isi yaremwa. Nyumva neza munyamakuru, ni ibintu byateguwe kuva isi yaremwa. Ibyo rero Satani ntabishaka ko abera babihabwa. Kubera iki? Yahoze mu ijuru ayoboye umutwe ushinzwe kuririmba, azi ibyiza by'ubwami bw'Imana. Niyo mpamvu yakora buri kimwe agakura abantu mu murongo w'Imana akabajyana mu murongo we. Hanyuma ibyizerwa n'iki nanone? Ni ibingibi twahawe biduha amakuru. Waba ugiye gupfa Ezekiel, Imana ikavuga ngo bari babisinye, ariko ndi Uwiteka nkoze mu bubiko bw'ubwami bwanjye, ntacyo uri bube. Ibyizerwa ni ibiki? Ni ibi Yesu atuvunguriraho akenda ku bya data, akadukomeza, akaduha ibyiringiro, akaduha imbaraga. No mu bihe bikomeye tukambikwa imbaraga, tukambikwa ubundi bwiza. Yohana w'ubutumwa waherutse ubutumwa bwiza wanditse ibyahishuwe ku ngoma y'umwami witwa Domitiriyo. Bibiliya iravuga ngo baramufashe bamuteka mu ngunguru y'amavuta, bamutetsa ari umusaza avamo ari umusore, ahagarara ku misozo y'ingunguru, aravuga ngo bakundwa, ubu turi abana b'Imana. Ndafashijwe ngo ariko uko tuzasa ntabwo kurerekana. Aravuga ngo ariko Kristo niyerekanwa tuzasa nawe, nasa n'izuba tuzasa n'izuba, niyerekanwa asa n'ukwezi tuzasa n'ukwezi. Unyinjije mu ijambo nabaraza hano, ariko ibyizerwa Paul yavugaga n'ibyo abera bazahabwa kuva isi yaremwa. Yesu arimo arategura iby'ubwami bw'Imana. Niyo mpamvu rero imyuka iyo byirahari, ariko n'umwuka w'Imana uyobora abantu mu bwami bw'Imana urahari. Yesu avuze ngo iki? Aravuze ngo intama zanjye zizi ijwi ryanjye, iyo nzihamagaye ziritaba, nanjye iyo zimpamagaye ndazitaba. Biravuze ngo Uwimana ntazagwa muri iyi nyanja ya YouTube, Uwimana ntazagwa muri iki kibuga cy'ibyo bita mwita imihanda, ahubwo hano azahakura iby'ubugingo, azahakura iby'ukuri naho. Kuko muri bije ya Satani gufungura cano, gufungura izi mbuga, ntabwo bije ya Satani mu ijambo ry'Imana byari birimo. Oya, ahubwo we yari afite gahunda yo kubya imbaga nyamwinshi. Abantu bakajya birirwa bareba ubugoryi, birirwa bareba ibintu bipfuye, amapornography, ibintu by'abambaye ubusa, iby'abatongana, iby'abavumana, iby'abahenerana, iby'abarwanye. Nibyo Satani yari afite. Ariko kandi buri kintu cyose Imana igishakamo inyungu. Buri muhanda wose Satani yawukereye ashaka kuwurimburiramo abantu, Imana ihagarikamo abamarayika batangira bera bakabafata. Bivuze iki rero? Umugambi w'Imana uzasohora. Byaca kuri social media, bitahaca uzasohora. Niryo jambo numva Abakorino ba mbere igice cya mbere twahasomye, havuze ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka n'ubupfu, ariko kuri twebwe abizera ni imbaraga z'Imana. Bisobanuye iki Ezekiel? Biravuze ngo kuba pagani ijambo bita umusaraba, umuhanuzi, umuvugabutumwa, umupasiteri ntabwo bamwumva neza. Babona ari umusazi, babona ari umweskoro, babona ari umupfu, ariko kandi ni imbaraga ziturinda amahembe. Ijambo ry'umusaraba, iyo tuvuze umusaraba turarya, iyo tuvuze umusaraba turambara, iyo tuvuze umusaraba tubaho, iyo tuvuze umusaraba turimuka mu mazu tukajya mu yandi, iyo tuvuze umusaraba twebwe utubera imbaraga, utubera ibyiringiro. Ariko kuba adakijijwe, kuba temera Imana, bo bawumva nk'ubupfu. Ni nayo mpamvu rero tutazabuza abatukana gutukana, tutazabuza abavumana kuvumana, ariko twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza kwazava. Yosuwa aherutse kubwira Abisiraheli, arababwira ngo umuntu wumva ashaka gusubira muri ryangombe nayisubiremo, umuntu wumva ashaka gusubira muri za Nyabingi nazisubiremo. Aravuga ngo ariko jewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka Imana. Imana iguha umugisha. Reka dusoze dusengera abantu. Yego. Mbere yuko dusoza, wenda hari umuntu ushobora kugutega amatwi akumva ubutumwa bwiza, akanumva n'impuguro wamuhaye. Baba baragiye bahura na situation zitandukanye, hari yaba yarahuye n'umuntu wamukomerekeje, ariko nawe akaba akeneye ubujyanama butandukanye. Wenda nubwo utangiye hano kuri YouTube, akeneye gusengerwa, wenda yabuze umugabo, afite uruzingo rumuzinze, afite ibibazo bitandukanye, ariko bikeneye ko uyu muntu yahura n'umuntu ufite support yo kumuhuza n'Imana, kamba ariko mbivuga, yo kumubera umuhuza wiwe n'Imana. Afite ibyaha, ariko aravuga ati yewe kwezwa. Mbese muri make ibyo tuba tuvuga nubwo byakwitwa amatiku, ariko biba bigambiriye gukangura no kweza
umugeni wa Kristo. Nibyo. Uyu mugeni rero ushatse kwitaba Imana aciye kuri wowe akitaba umuhamagaro w'Imana imuhamagariye, we yakubona te Pastor Evode yifuje ko muzamukana imisozi, yifuje ko mubana muri ya masengesho, arashaka wenda ko mubana kuri Zoom, arashaka wenda kugukurikira kuri YouTube channel yawe, ariko mu by'ukuri akavuga ati wenda sinzi gusacinga YouTube channel, ariko ndashaka uzajye uhari link ikiganiro uko gisohotse ngikurikire, we yakubona mu buhe buryo cyangwa se yagushyikira gute? Ntekereza ko ku isi yose telefone zirazwi, twahisemo umurongo mwiza umwe niwo dufitiye ubushobozi kano kanya, ntabwo turagira Zoom kuko navuga ngo nibwo tukivayo. Kuvuga ngo nibwo tukivayo, tuvuye mu gucurwa n'Imana mu butayu butandukanye, kuba hanze, kuba mu buvumo, Imana irimo idutyazi kugira ngo idutegurire gukora mu gihe giheruka. Rero kugeza ubu dufite telefone ngendanwa abantu batwandikiraho, ni WhatsApp, hanyuma ni 07 8 02 89 8 85 07 8 02 89 8 85. Uratwandikira ugakoresha voice note cyangwa se ukandika message ukatubwira amazina aho uherereye, hanyuma n'icyifuzo cyanyu, hanyuma tukabafasha. Dufasha abantu ku murongo uko bagiye baza. Hari umuntu ukenera ako kanya ngo ahita kubona. Nanone tubwira abantu ko hari subwo ndabyita gute, hari uko tuba twahaye umurongo abantu bagomba kuduhamagaramo. Biremewe kuduhamagara, ariko hari igihe umuntu aguhamagara saa 9 z'ijoro cyangwa saa 8 z'ijoro, bitewe nuko abyutse n'igihugu arimo. Ibyiza nuko kubanza kwandika, nkaguha rendezvous, nkaguha order y'igihe tuzasenganira n'amasaha. Hanyuma iyo ukijijwe turagusengera tukumva iki Imana ikugambiriyeho iyo idukoze ku maso. Ariko kandi iyo udakijijwe, ikibanze nuko kwakiriza Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Iyo waguye nanone, ikibanze kibanza nukubanza kubyuka. Hari umuntu rero uguhamagara akavuga ngo sinshaka gukizwa, sinshaka no kubyuka, ariko ndashaka imirimo y'Imana. Nese shuti yanjye Imana inyure he? Biravuga ngo sinafata ibyo kurya by'abana banjye ngo mbigaburira imbwa. Niba uri mu myuka y'aberminato cyangwa y'abafirimaso, genda abo bafirimaso bakumenye. Ni igihe cyo kugira ngo niba ari Imana mukorera Imana, niba ari Satani mu muyoboke, ariko tuve mu rungabanga. Dufite abakristo muri iyi minsi bajya mu bapfumu, yarangiza deni yamara kuvugisha umupfumu nawe akakuvugisha ngo yumve niba ibyo umupfumu yamubwiye, niba ari byo n'umukozi w'Imana ari mumubwiye. Urumva rero icyo gihe rwose ntabwo ari cyo dufite. Niba ari umupfumu, pfumaguza urindira umuriro cyangwa se urindire gukizwa, ariko wishaka guhamagara nkaho dukompara n'imyuka ya gipfumu. Oya. Ariko ibyo ntitubivuga nk'ababakanga, nanone twabacyahaga. Usibye ko ntawe ucyahaseka nyine, ariko ubundi dukunda bera ku isi yose mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Hanyuma YouTube channel yawe ifite subs zingahe? Ibyo sinzi kubireba, n'abanyamakuru bankorera ibiganiro ku rusengero babireba, sinzi ubwo nzababaza ndebe, sinkunda kubikurikirana, ariko baracyari bakeya byanga bikunda kuko tuyitangiye nyuma Imana ibitubwiye muri eglise ko ikenewe kugira ngo abantu bajye bumviraho ijambo ry'Imana. Ariko dubwira abantu ko nyine bayishyigikira, ariko nanone ntabwo ndi kubivuga nk'ugamije ubucuruzi, ahubwo kuyishyigikira nuko tugira ngo ubutumwa bwiza bwamamazwe ku isi yose, kuko twebwe Yesu yaduhaye umugisha turawufite, turi abana b'Imana. Ariko kandi gukurikirwa nabyo ni byiza. Iyo umuntu avuga kankunda agakora subscribe, agakora sub hariya kuri YouTube yacu Pastor Evode, ubukoze ikintu gikomeye, ubukoze ivuga butumwa. Ntago ivuga butumwa ari ugutanga amafaranga gusa, nta nubwo ari ugutegera abakozi b'Imana. Niyo ukoze subscribe ugakora share, nabwo ubuvuza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Ngira ngo nk'abantu twahuriye kuri Kiranuka TV ntangira, hari abantu babohotse kubera ko hari uwacyumvaga akagisunikira undi, nyamara uyu muntu yagufasha, ugasanga hari abantu babohotse. Rero nibi bihugu byo hanze byo nabonye bikeneye abanyamwuka bavuga Imana, bavuga imbaraga z'Imana. Rero nibashyigikire aya macano atambukaho ijambo ry'Imana, impuguro zitandukanye ziri mu bwenge bw'Imana, bizatuma dukomeza kwagura ubwami bw'Imana bugere ku isi yose, hanyuma abantu bahindukire bave mu rupfu
bajye mu buzima bw'iteka ryose. Reka tubwire abantu bari badukurikiye muri aka kanya k'ikiganiro cyacu tugishoje, ariko umuntu ushaka kuza gukurikira iyi YouTube channel ya Pastor, uze kuza kujya hano muri comment, uraza gusanga aho twayipininze kugira ngo uze kuza kuyibona mu buryo bworoshye, hanyuma umushyigikire nk'umukozi w'Imana ubitangiye Imana yavuze. Aba yarabitangiye Imana itaravuga, ariko yarindiriye yuko Imana ivuga. Niba uje mu mugambi wuje gusohoza iki Imana yavuganye nawe, kanda subscribe. Kandi niba utaje muri uwo mugambi rwose ubyihorere, ntacyo nabyo byaba bitwaye cyane rwose, ko iki Imana ikeneye aba Imana ikoresha mu buryo bayumvira. Turagushimiye, ariko dusoza reka tukwakire usengere imitima yose yakurikiye iki kiganiro, wakoze subscribe aho asengerwe, ufite ubujyanama bwose yakiriye muri iki kiganiro ahabwa umugisha n'Imana, yaba urwaye, yaba ufite ikibazo runaka, uwo ari we wese yakira umugisha w'iri sengesho. Karibu no gusenga dusoza Pastor. Ndumva umwuka wera amata gupfukama, kuko isi ifite ibyago byinshi. Tugasengera igihugu, tugasengera abera ku isi yose, tugasengera abantu b'Imana. Ndagira ngo abantu bizere, kandi nibamara kwizera bakire presence y'Imana, bakire favor y'Imana mu izina rya Yesu. Data, mu izina rikomeye, uri Imana y'imbaraga nyinshi n'ubutware, uri Imana y'ubushobozi, igitinyiro no gukomera. Ijambo ryawe riravuga ngo tuzabohora imbohe, kandi waravuze ngo ndagiye simbasize nk'ipfubyi, zaboherereza umufasha ari we mwuka wera, ngo wazabigisha kwitondera ibyo nasize mbabwiye, ngo dore ndi kumwe namwe kugeza ku mpera y'isi. Uyu mwanya sengeye umuntu wese, sengeye ibi bihugu byatatswe n'imyuka y'amadayimoni akomeye. Ndakubita hasi buri kintu cyose kishyire hejuru kurwanya kumenya Imana. Ndananiza imyuka iteza abandi indwara, ndananiza imyuka irwanya igihugu cyacu, ndananiza imyuka irwanya abera ku isi yose, ndananiza imyuka irwanya abashumba, ndananiza imyuka irwanya abahanuzi, ndananiza imyuka yose idakorera Imana. Funze ibirere by'abadayimoni, nkubise hasi umwuka wose w'ikinyoma. Reka ijambo ryawe ryamamazwe ku isi no mu mahanga yose. Abantu bahindukirira ijambo ryawe, abantu bizere iby'imbaraga zawe. Urakoze Mwami Yesu kubw'imbaraga z'umwuka wera, urakoze Mwami Yesu kubw'ububasha bukomeye, kubw'ijambo ribohora, kubw'imbaraga zihambaye. Uri mwiza, urakomeye, wambaye icyubahiro no kunesha. Sengeye umuntu urwaye kanseri, niyizera nakire. Sengeye umuntu inda yahezemo, niyizera nabyare. Sengeye umuntu wabuze urushako, niyizera nashake. Sengeye umuntu udafite ibyiringiro, niyizera niyakira ibyiringiro mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Sengeye izi channel, ndazisengeye zihumanurwe nawe, abazirwanya n'imyuka izirwanya bitsindwe mu izina rya Yesu. Uzamura abana bawe kandi ubashyire ku wundi munara, kandi utambutse ibyawe uko biri mu mbaraga z'umwuka wera. Haleluya. Urakoze kurengeye itorero ryawe, urakoze kurengeye abantu bawe. Tubisabye twizeye kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Amen, amen. Reka tugushimire kandi twizere ko undi munsi tuzagukenera, tuzakubona. Dushimira n'abantu bari badukurikiye. Imana y'amahoro iduhana umugisha twese muri rusange. Ndabibutsa YouTube channel ya Pastor Juste, nawe mugende mu musure kuri YouTube channel yiwe, mushyigikire, mukande subscribe, maze igisuzuguro cy'abadayimoni birirwa bamubwira ngo ibiki n'ibiki, ngo ariko ngo kuki winyuraguramo, nicyo gihe cyawe cyo gushyigikira umukozi w'Imana. Ushobora no kugenda ugashyigikira Agakiza TV show, ukoze subscribe, unakurikiye n'ibiganiro byabo bacishaho by'ijambo ry'Imana. Ari abantu benshi bajya bajurira Pastor Evode ngo ariko ngo kubera iki ngo mutigisha ijambo ry'Imana. Mu by'ukuri amacano yacu suko atigisha ijambo ry'Imana, ahubwo mwe mudukurikira nimwe mwakagize uruhare rwo kutwinjiza muri mudu y'ibyo mushaka. Ntekereza ko natambukije ijambo ry'Imana rikagira views 10,000, natambutse ibingibi bita amatiku ikagira 1,000, ntabwo nukuri ko Imana nakongera gushyiraho bya bindi byitwa amatiku kubera ko byagize 1,000. Nashyiraho rya jambo ry'Imana ryagize views nyinshi. Ndebye kuri average ryinjije, nukuri kose amatiku yashira. Rero mushyigikira abakozi b'Imana kandi mukomeze kubana natwe umunsi ku wundi. Ndabashimiye. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao. Je nitwa Ezekiel. Amen.